Umubyeyi yise umwana we Bagabobarabona. Noneho urwo Navi aboneye kuri uyu Hajati ni agahomamunwa, agiye gusiga inkuru mbi cyangwa se inkuru itari nziza, ubwo araramuka atubiye gatoya akaryamana n'uyu mugore Hajati kugira ngo akunde agume mu mazu ye, dore ko ari landlord w'amazu akoreramo ubucuruzi bwe bw'imyenda. Si ibyo gusa kandi, muri iyi nkuru tugiye kubonamo, turaza kugaruka kuri uyu mukobwa witwa Bella, aho kuri uyu munsi inda imajije kuba nyarwege, imaze kugera hahandi atagira uwo ayihisha n'umwe, ndetse usanga agikomeje kwicuza ubuzima ari kubamo uyu munsi, kandi atari bwo yagakwiye kuba arimo iyo aza kuba yaramenye ubwenge kare agakora icyo yagombaga gukora. Nana nawe akomeje kwipfusha kuri Bobo, aho agenda rwose amupimapima ngo arebe yuko hari urukundo na rutoya rwaba rusigaye muri we, ariko Bobo akagerageza kumwitaho mu buryo bwose bushoboka, atabikora nk'umuntu yumva kuko agikunda, ahubwo abikora nk'umuntu yumva ko yarangije kuba besto we, yarangije kuba inshuti ye nyine, iby'urukundo byarangiye batandukanye. Ariko Nana we ntabwo abibona muri ubwo buryo, iyo abonye Bobo amwitaho nyine aba abona ko uko byagenda kose hakirimo akantu k'urukundo. Reka ntangire ino nkuru rero, ni wa muhungu wanyu James Legend tugiye kubana, ukurikirana iyi nkuru ya My Heart Talking and Comment akayirangiza araza kuryoherwa mu buryo budasanzwe. Hajati rero yakamejeje aho ashaka kuryamana na Navi bubi na bwiza, dore ko Navi ahora amubeshya umunsi ku munsi, amubwira uburyo ki nubwo bwose yifuza ko baryamana ariko atari yabyitegura, agomba kuba ari muri période ye kugira ngo igikorwa kize kugenda neza. Ese murabona Navi azabeshya uyu Hajati kugeza ryari? Ese uko mubibona muzabona bizarangira uyu Navi aguye muri uyu mutego? Ese ko guhakana nibura byamunaniye cyangwa se ngo afate undi mwanzuro, wenda n'ayo mazu abe yayareka, agiye kuzabisimbuza ubuzima bwe? Ese mukurikije ibyagiye birangwa kuri Navi, ubuzima bwe bwa buri munsi mu nkundo z'abakobwa cyangwa se ibyo yagendaga abasha kugerageza byose birimo kuba yakora sex, mwabonye byaramuhiriye ku buryo n'ibi ngibi mwakwifuza ko bimugeraho? Ubwo muri ama comment mumbwire, hanyuma turebere hamwe icyo uyu musore akwiye gukora. Nana nawe rero urukundo rwe rukomeje kumugurumanamo rwose, nubwo Bobo we nyine nta kintu babimubwiye. Murabizi yuko nubwo Nana uyu nguyu akundana na Bobo kandi akaba agerageza guhishura amarangamutima ye Bobo ko amukunda, mwibuke ko uwitwa Nyambo, murumuna w'uyu mukobwa ukundana wakundanye na Bobo mu bihe by'ahashize, ari we Nana, abizi yuko Bobo atagikunda Nana, ahubwo afite umukobwa yikunda witwa Rizosi, ariko nyine akaba akibibitse mu ibanga. Uyu mukobwa Bella nawe akomeje kwicuza kubw'ibyo yagiye akora. Bantu mugenda mukora ibintu bitari byiza, mugende muboneraho mwige gukora neza kugira ngo ineza muzayisange imbere, hatagize uwo mutana mu mitwe. Ni James Legend ubagezaho izi nkuru, Imana y'u Rwanda ihorane namwe.